Ya, Mozi Fred, Fred Akurao, Fred Baragwa bose. Akina nabi cyane cyane kirongozi. Kirongozi wari wenyine cyane ariko nti nabwiraga ukuguruka kwiza ni moso. Mucyondo. Kirongozi, kirongozi kwikosora, kirongozi ahindura ariko Dennis. Watangazaga agahinda ngo yatewe na Ndabona asige Amonye raki Nakina Nsere akinaria kwa Dennis Eko Dennis Yarari Gumbi kane bwaba yibuke cyane hagati ya Raki ndetse na Ari haramubwi ati we namarange yarabuze ntuki Kuraria ukiva cyane yarakwa yarakoze Darisi Johnson Adiaga Samuel Mateko abaye ko sajya kore kuri Akizimana Felicien. Twese twa kwari ibintu byangiritse. Ko Felicien arya myasi, oya nama. Ntago. Ntago wageze yo. Ha. Ntago wageze yo. Eh ntago. Ntago yabagurutse riri ashoje byageze. Kufra ekipe ya Gorilla kwenye na safe. Yonzima Olivier safe na Soji Kirasale. Reka turebe ninde rero Johnson Adiaga Mavugo. Batari kwaba yo kurarira. Bati awe Simeo iradukunda reba. Grizano gisa na teta na bati na gondo fitanye namwe gombaga nibyo yararimo Simeo yararimo Samuel ah gusa nashaka kureba uburyo nzi wa Rwanda Jadi agiye akagaruka umupira mwiza cyane wa Mavugo reba iregiye kuri la deuxième poteau umupira ubona aragaruka navuga ngo ni reba baba inka bamurangaza ah nibyo umupira wakoze kuri safe safe cya bayo Ninde muntu ukoze kuri umupira ni safe. Simota byumva ko yarariye nibyo. Babatunde Johnson Adiaga Johnson Babatunde Babatunde agaru umupira ari akoze kimavugo. Uyu Jihad atwa Kiyovu Sport mu mufuka ake ko byaba ari reba nk'urugero nk'ungu yo jihadi bya bihembo bitaba by'abazamu azajya bikorera kuko baba tunde agara umupira ari akoze kimavugo Juma ariko Samuel eto ku corner ikipe ya Kiyovu Sport twegera iminota ya nyuma kuko Juma ariko ubonye ntabwo wageze no ku icumi akinaria nabikubwiye ko batatu binjira baza guhindura umukino Frodouard rero akaba ibyasabwaga bikoze Frodouard tego cy'umuti kirabonetse tego kimwe ku ruhande rwa Kiyovu nyuma yo kumara hafi iminota bibatwa Frodouard arakibonye Frodouard rero akibonye binjanye ari batatu hamwe na safe sinema mu team manager wa Kiyovu Sport rero wamuryamyeho Frodouard rero umupira wa mutwe ugarutse yo sanga Frodouard agaze neza Mozee Teneza uragenda ugaruka nibyo ndizeye Eric Frodouard itabirangiza Ese Kiyovu Sport abasha kuryama kuri no clean sheet ikazindu ahita akina umupira muremo arashaka bishimira intsinzi nk'abatazaba hejo bavuga bati nta kundi ntabwo tuzi igihe tuzongera kwibonera ariko je Rwanda Jadi yo bakweyo nzi Rwanda Jadi wawe uyu munsi reka tujye mu karuhuko mu kanya haraza kuba hano inkuba zesana ku isaha saa 12 ikipe ya